Si koko mara ndamenya nerekeza he koko? Umva nkubaza. Ni usikie kibazo. Wabona n'icyo wa musore we ari uruva gusenya. Ngaho rero wasenye iki rero? Cyo wambabariye kuko numvise ndangiriye wa musore. Mbwira ikibazo ufise ko Jenny kwihuta mfise iminota mikeya. Ukumva? None nabuze n'aho mbihera. Basi se hano hari sitasiyo? Sitasiyo? Sitasiyo. Ugiye gukora iki? Kugura ibitoro byarahenze. Sitasiyo ntabwo ari iy'ibyo bintu uri ku Ngaho sitasiyo. Ariko reka ndakubwire, sibyo, ibitoro birahenze. Wandangiye kuri sitasiyo. Ntabwo ndi kubwira sitasiyo y'ibyo bintu, ndi kubwira sitasiyo ya polisi. None ndakubaza, mbe ugiye gukora iki? Ngaho mbwira, ugiye gukora iki kuri sitasiyo? Wambabariye ibyo ngiye gukora ko bitagukwiye. Nyine mbwira ndagufashe, ugiye gukora iki kuri sitasiyo? Ndakubwira inama. Umva ndakubwira, sibyo? Uri kuduga n'amaguru, imodoka wayisize hariya, uragerayo? Njye ntabwo naje n'imodoka, hari ibyo naninjemo hano bigenda nabi, nkeneye kwirebera sitasiyo ya polisi. Ugiye kuri sitasiyo ya polisi? Njye numvaga ugiye kuri sitasiyo y'umuduga. Nkeneye sitasiyo ya polisi ahubwo Okay, ibyo byananiye no kubivuga kubera Ngaho rero kutumva. byagenze gute? Ibyo ntabwo bikureba, reka ni Okay, reka oya, reka kuri ngambabarira bazi. Okay, mbwira rero byagenze gute? Ntabwo bigenze neza inyuma nyine, niyo mpamvu. Sitasiyo uraca, urabona uraca he? Oya, mbwira mu ncamake aho uvuye byagenze gute kugira ngo umenye icyo ugiye gukora. Ni hano hirya rero, umuntu wanteye inda yanyihakanye ngaho si wabimenya. Baguteye inda, ntabwo wagerayo n'amaguru. How many times Ngaho did they mpereza tell you? imodoka rero. Wowe wayisize, ugiye kuri sitasiyo n'amaguru. Nayisize hese? Uzi ko nyifite? Ntayo nasize. Okay, reka rero ndakubwira, sibyo? Uraduga uce iburyo, sibyo? Ukate ibumoso ugaruke. Ubu se wowe bakurangiye gutyo wabyumva? None ngire gute ahubwo? Reka nkubwire, sibyo? Reka dusubireyo ahantu uvuye tumenye ikibazo. Jesus! Jesus! Igipangu nacyo kijya kigorana. Asa nazamuki uhari haba. Reka, hano turabapanga benshi ku buryo butarinda kutuzanamo abazamu, mwaba yinjira undi yinjira. Nize gute se? Kongo ni nta kindi. Have ta, have ngaho ngaho. Uyu nawe aratwise. Ariko Chiko, ubu ngubu So niba ugiye wakomeje ukagenda nkikomereza ibyo ngibyo. Muko reka nkubwire nkuyemo ingofero kugira ubone ko ibintu ndi kuvuga ari biri sérieux, sibyo? Urashaka gutwita? Ushaka kubyara? Habaye iki? Nta cyabaye, kiraza. Ariko Stone. Kiraba. Stone man. Okay. Bro, ufite ikihe kibazo? Nta nubwo ubu ntabwo ubona ko yari umushyitsi wanjye? Nyine ndi Ntabwo ubona ko uyu nguyu ari chéri wanjye? Wagakwiye kuza nk'umupangayi mugenzi wanjye, ukamusubiza, ukamwereka icyubahiro. Ibyo bigambo byo mu gipangu uje guhuragura ku muntu mushyashya mutaranahura. Namusuhuje ariko. Ngaho ukomeza. Ni igiki kiri kujya mbere? Bebe, wibitinda. Mbere yuko ngenda rero, Yego. nawe ushobora kuzasohoka hano nk'uhavuye mu kanya. Ninde? Ni ukuri kwima. Noneho reka nkubwire, uyu nguyu uje gusenga cyangwa uje gukora iki? Nje kumusura. Stone, uyu nguyu ni chéri wanjye. Tandukanya gusenga, chéri wanjye, ibyo bintu bitandukanye man. Ibigambo byawe byo mu gipangu kuki ubizana ku bantu b'abashyitsi mwana? Hanyuma uvuye hano ntabwo yavuga ko ari chéri wawe? Induvu yangaha. Uriya wihakanye, uriya ugiye utwite, ntabwo yavuga ko ari chéri wawe? Ay, Stone, ibintu uba uvuga wanyweye ibiki mwana? Cyangwa batandukaniye ku Oya. ishuri? Murimo kuncanga, ba witonze baby, ibintu ari kuvuga nibyo. Gutya uri kubyumva, nanjye niko ndi kubyumva. Ndagasa. Stone, ibintu uri kuvuga ni ibiki? Muko ese ko mbona akiri umwana, ko mbona akiri umwana ubu ngo nyamara baragufunga, wajya kuzana abantu bakuze nkabyihanganira, nakumva induru yabo nkavuga ni mukuru, nta kibazo. Stone man, nakorohera, urarengera bro. Hari ikintu upfana nawe? Ntacyo. Hari icyo nkorana nawe? Turaturanye. Hari icyo nkorana nawe? Ariko turaturanye. Mu kazi turakorana? Aya, reka. Hari ikintu upanga nawe mwana? Kuki uzana amagambo menshi ku mushyitsi Baby, wanjye habaye wowe iki? giti cyawe? Hano habaye iki? Baby, ikintu nakubwira, uyu muniga nyine agira amagambo menshi mu gipangu nyine tu. Njye Ntabwo ndaganira, nzi ngo njyewe ayakura. ndaganira. Uraganira, ariko jya umenya aho ugarukira mwana. Urazana ibintu by'ikanarange ngaho, ngo abantu ngo baherutse ahangaha, ngaho ngo abatwite, ngaho urumva utari kuvanga ibiganiro. Ashobora no gutegera ukajyayo nimba na Uzi ukuntu bansohoye bambwira none ngo nsubireyo? Ntabwo ari umugabo wawe mubana. Dusubireyo tumusabe amafaranga. Waretse kumbaza byinshi koko? Ngaho ni hariya, ngaho ujyayo wenyine, ngaho Oya. ugende. Tujyane nje byari ndabanteye, dore nanda mfise. We tugende, ndabagusabira amafaranga utege imodoka ujeyo. Mana yanjye, noneho sinzi icyo nakubwira nawe mpuye. Mana yanjye, ubundi uba hano umuntu utazi na sitasiyo ya Uri kumbaza? polisi. Ndahazi, to ni hafi. Ngaho nyine njyanayo, hari ikindi ndi Reka kugusaba. nkubwire se, reka dusubire mu rugo, hanyuma tuvugane n'uyu muntu waguteye inda, tumusabe amafaranga ya transport ugende, kuko imodoka ntabwo wogera n'amaguru. Ngwino tugende. Mana Sibyo? we! Ngwino. Mana we, mana we, iki ni ikigeragezo. Ndabigenza gute rero? Reka nigendere rero, njye ndi kumwe utari kunyumva, sibyo? Noneho ndazibara nzerekeza he koko? Urazibona uzerekeza he? Mbese umugabo mubana murakundana? Waretse kumbaza iby'iyo. Sorry, Mana sorry, we! sorry. Mana! None yasigaye mu rugo? Genda, ni hariya, ngwino mpa kwiyobora, ugende umubaza ibyo byose uri kumbaza, Mara kuko ngewe umutwe wanjye urananiwe pe. Rero ndikubwira inama nziza, twogenda hama mukavugana, akaguha amafaranga tike ukajya. Ugiye kumwitwarira? Njye nkeneye kujya kumurega kuri sitasiyo ya Yakoze polisi. iki? Yaguteye inda gusa bisanzwe? Yanteye inda none yanyihaka. Ntabwo agufasha? Aramfasha se? Amfasha iki? Ubona nabuze n'umwanya n'imodoka yo kugenda. Koga i Kigali disi, ubu ngubu waragendaga ukamuha. Nabusuje kuncyurira, noneho aka kanya uranyuriye duhuriye mu Sorry, muhanda. sorry. Ndi kukurangisha gusa, nta bundi. Papa waramubwiye? Mana we. Mama waramubwiye? Noneho ndumva mbuze n'icyo ngusubiza muri Okay. Ubwo rero njyewe reka nigendere, sibyo? Kuri polisi ntabwo wagera. Njyewe icyo nakugira inama, wasubira mu rugo hanyuma bakagufasha. Uruya rugo uri Ugaca kunsubizamo ariko. Abagu umva, je ibyo bibazo ndabizi ukuntu ndabikemura, sibyo? Ndagwana, tugende unyereke uyu muhungu yabikoze. Nta kibazo, wabwiriye neza. Tugende, ndamukubita. Tunyure hano. Baby, murimo no kunshanga. Uyu ni zamu wa hano ku buryo Zamu, agenzura zamu, ibintu zamu byose, nawe. uwinjiye hano n'uwasohotse. Ikintu gitangaje ni uko ari umupangayi mugenzi wanjye. Ngenda kodesha. Amanutse hanze ngo arakomeje, aragiye, natwe turagiye. Reka nigendere se. Bitwaye iki se? None se warumagaritse ubundi ndi gupanga iki? Hanyuma umukobwa ari kuvuga ni ibiki ndi Aha agusobanurire nanjye. Ni ibiki ndi kumva? Reka nkubwire, ntiwizanye. Gutwita ni Icyo niho ibiki? ndakubwira, ntiwizanye. Ndizanye. Ushobora kuzasohoka ari njye ugusohoye, kandi ndi umupanga. Umusohora Ugufasha gusohoka. Umusohora byagenze gute? Stone, wowe usohora abantu banjye nkana n'ikindi gihe nibeshya akanakomanga hariya, uzandeke nze mwikingurire, kuko ntabwo uri bwete wahariya, nzaza mbyikorere. Urazana ibintu byo gusohora ngo umushyitsi wanjye, uri kumubaza iki wowe? Ese niba nta kintu cyabaye hano, uri kuburana mu biki ubundi wowe? Ahubwo se wa mugani ndi kuburana? Ariko ukiri kumujyana. Mbabarira winyitambika mwana. Wasubije y'uwo mwana iwabo, wahise Uri se mana? Uri papa we? Ntabwo ndi papa. Ufana iki nawe se? Uyu muntu umufana iki? Nta kintu dupfana. Muraziranye se? Okay. Njye si musaza aha ngaha, ahubwo wowe wakansobanuriye ni igiki kiri kujya mbere, ni igiki? Sibyo, nzajya mbihorera uzubakingurire. Nanarushye. Ariko nagutera n'inda Stone, nkasubiremo. wagiye uheza amani. Zigera nkukingurira. Basi reka twigendere. Wa mugani. None se ubwo uri Wa mugani se gusakuza ubundi mu mutima? bireba iki ko ari Nisi ari igihe ibyo cyose bari ni ibigambo mu gipangu, ibigambo Wa mwana. mugani, reka tureke ibintu by'amagambo n'abandi nabo. Ariko bebe, urimo no kunshanga. Umva, ngaho ujya kumusamura yo kanyagwa. Uretse gato, sinakubwiye ngo hano hinjiramo abantu benshi mu gipangu? Ego. Iki gipangu ureba amazu yose, harimo abahungu, harimo abakobwa, harimo abaki. Uno muniga ahora mu Cyangwa magambo bariya menshi, bose ni ahora mu bashiki bawe. magambo menshi, uri kubyumva? Uwinjiye mu kanya araza, story baganiriye akubonye, niyo yaba ari ubwa mbere akubonye, arazigutera we akazikuganiriza, unyumvire n'ibyo arimo. Ubu ibyo ngibyo byabaye nka mu gitondo nkiryamye. Sinzi n'aho biva n'iyo bijya. Basi Ariko umva, nyine, story atangiye kuzizana reka mu mutwe. nkwizere, sibyo? None nsanzwe nkwizera n'ubundi. Mbese wari ubigizeho ikihe kibazo? Uyu nguyu niko tumutunze, mwihorere. Stop. Ayo. Umenye ubwenge. Ni ukumenya ubwenge. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo umuhana avayo. Ubwo ejo bundi natangira kuvuza induru, ubwo nanjye cyakora ubage wifashe, wibuke gukoresha agakingirizo, indwara zarateye, sida ntabwo ganira, ariko uko byagenda kose. Amagambo mwana, ubu se utangiye gusakuriza n'abaturanyi baryamye? Sawa, ngo abagufi bararyoha, nigendere. Teye utani umugabo ndapfa. Wowe se bita, ahubwo uri gukingura hano mu buhe buryo? Nabonaga hakinze, nashaka kugira ngo makingure. Aha, n'uyu nguyu. N'uyu nguyu, ariko chéri, ndeba n'uyu nguyu kandi Mana. Uwo mukobwa bakundoza umunsi wose. Umunsi wose nyine. Bakundoza, ugarutse hano gukora iki? Wabonye ko tuziranye umunsi wose. Mubanze Mvuye aha, mwumve. mvuye. Bose ni wamuteye inda uno mukobwa. Bebe, mbabara. Ibi ni ibiki? Oya, banza ubivuge ko ari wowe wanteye. Ibi ni ibiki? Gatuma nkorera amabara aha ngaha. Amabara se y'icyayi utakoze ubundi ni ayahe? Nagusohoye muri iki gipangu kare, ntabwo nshaka kongera kumva ibigambo byawe. Baby, baby, tambwira ko ibyo uriya muhungu yambwiraga ari byo. Uyu nguyu mwihorere, uyu nguyu mwihorere. Umva, wigenda. Turi Wigenda. gukina nande? Nawe ejo bundi uzaba umeze nkanjye, uzaba umeze nkanjye. Ushaka kumutera inda n'uyu nguyu? Nibyo Data. cyangwa si byo? Njye nkeneye kuri kwawe. Twakwikomereza urugendo rwacu twese. Areke. Aba ngaba kubona Mujye bafite noneho gahunda zabo, mwakomeje muri mujye. gahunda zanyu. Oya. Bro. Twe, umva nkubwire bro, twe twaje kugira ngo nose n'uyu wamuteye Niba uvuye kuzana uwaguteye inda, njyewe uracyari Ni kumbaza. wowe wanteye inda, ni wowe wanteye inda. Aramuzi rega, umuntu wamuteye inda. Urumva Aramuzi. ndi ikigoryi cyo kuyoberwa umuntu wanteye inda? None ugarutse kumara iki se? Ngarutse kukureba, si wowe wanteye Ahubwo- inda se? Iyi niyo polisi se ngo Turabigenza bagiye gute kuzana? bose? Reka nkubwire. Ngo babwire Iraje bakora icyo bashaka. mukanyize, oya, iraje. Babwire bakora icyo bashaka. Babwire. Baragikora Uyu niwe nyine. polisi, uyu nguyu Mu kanya niwe uraba uri polisi wowe. kurira. Niwe ngo baje Oya, bitabaza. njyewe naje Ngaho mubwira akora icyo ashaka. Naje kubahuza. Mana yanjye, wa mukobwa, imbabara, sinongeye kukubona mu maso yanjye. Oya, apana kumureka, kandi wamuteye inda wamukubise kuri gasi, none utangiye uvuga ngo ugiye kumujugunya. Baby. Sheri kumana. Ibi bibazo biri hano ndabikizwa n'iki? Oya, njye naje Wowe hanyuma uje nkande? Wowe uje nk'iki? No. Uje nk'ibiki? Nje kuba Ushobora kumbwira ibintu biri kujya mbere? Nise pepe, we ntabwo watuza ibintu nyine biranga bikabanza bigakemuka. Utambwira ko ibintu uriya muhungu yambwiye ari byo? Ntabwo ari Ntabwo ndi gukina nawe. Ntabwo ari. Ese ntabwo yakubwiye ko yateye inda? Ni icyo utabona. Iki ni ikigoryi, iki ni ikigoryi kitazi uwagiteye inda. Matrona. Ushobora- N'uyu nguyu. Bitaraba Umva nkubwire bibiri. rero, ntabwo tugiye gutinda hano, ahubwo uyu mukobwa uramufasha iki? Mva nkubwire rero nawe. Vuga, vuga. Ntabwo nzi uwo uriwe, nta nubwo nzi aho wavuye. Oya. Sinzi n'aho bavuye Oya, bakwitabaza. njyewe naje kuba- Niba ari wowe wamuteye inda, mutwara ujye kumutunga. Ni wowe wanteye inda, ntabwo ari we. So rero. Ni wowe, ni wowe, baby. Nawe Waretse Satani. kumfata gutya, Nawe nawe ujya tugaserera. gufata. Ikiraro. Wakihanganya ibintu wowe ukabicikaho. Mumufate. Njye ndinaniriwe, atagira n'icyo Tuza. antwara. Tuza, tuza, umva nkubwire baby, ushobora kumbwiza ukuri? Ukuri kandi ukubona, dore ukuri Nase ni uku. ukuri utari kubona. Ushaka ukwekura. Gira. Weho wabanje ukambabarira bino bigakemuka. Wowe niba mufitanye gahunda, Ni ikiri mukomeza mwe bukemure. mugiye mutureke Fasha natwe ubundi tujye aho bukemure. tugiye. Ntabwo ari ibintu byumvikana. Wowe mfashe ibindi Bro, reka birangiye. nkubwire, Gusa sibyo? ninjye wateye inda, uyu nguyu ntabwo. Ngaho mbwira, urashaka iki? Wowe reba ukuntu wamufasha, n'uyu wamuteye inda se irimo? Ntabwo ngenda Baby, nira abakobwa baby. bose inda mbonye mwana. Nta nubwo njya ndyamana n'abakobwa Ngende basuka. umukobwa wese Niko ubonye, namubwiye. ngende umukobwa wese. So rero, niba ari weho RIB bambwiye, ngaho ukora icyo ushaka. Oya, ntabwo ndi RIB, ariko njye naje kugira ngo umufashe. None se uyu Oya, nguyu uyu oya, wavuye ahangaha? Uzi ko atwite cyangwa? Wandekuye wowe, nawe uratuma duserera, mbabarira undekure. Ase man, umva Wowe wavuye, ndagukubita wowe. Oya. Ndagukubita Waretse kurwana kuko Ndaza kukureka ukora icyo ushaka. Nakubwiye ngo nsohokera mu gipangu, sinongeye kukubona hano. None se wamfashije? Aka abasore b'i Kigali, wowe utera inda utabasha no gufasha. Nshobora kugukubita. Ese waretse utamwica? Gira icyo ukora. Wayibonye? Niba utemera inda yawe, nibwo tushobora guhungabanya uno mwana. Nawe ndaguca. Urabireba. Gira icyo ukora. Mva nkubwire. Mufate, mufate, mufate. Ndabakubita Baby, mwese. terura umuntu w'abantu. Bana nawe niwe muzanye, nawe kandi. Umva, umva se, umva se, umva wowe. Arapfuye, duhamagara ahubwo, duhamagara ambulance. Akira. Mana we. Ese nabone chéri wawe? Ibyo uramwihorera, duhamagare. Umva, umva sister. Aro.